bangwa FC ahubwo irimo irabwira leta ati ushyigikira ubutegetsi bwacu buri hano muri Kivu y'Amajyaruguru, shyigikira leta yigenga. Bangwa FC irasaba ko nabo barananiye si tuko museselefe ati bakivugira ibyo bakibora bavuga ngo tuko museselefe. Abarundi nabo bakaba bavuga ati tuje kurasa abanyarwanda, tuje kwitura u Rwanda muri Kongo. Urumva barangiza ugasanga FDL hariya nayo iravuga ati FDL ntizi ngo niwaza ifite choice itazi, yananiwe kumenya n'ibiri wazarendo, nerwa kumenya niba iki ishobora kurwana ngo ifata u Rwanda nkuko bivuga. So yabuze umusimamo, ngo nta murongo ifite numwe. Aha rero niho amahirwe mbe tuyagira, noneho ugahitura nayo mbe turivuga ati ariko twebwe tugomba kuhora ibice tugacyura impunzi zigataha. Aho niho mbe turuwagira gute ikubitira mu gafuka kubera ko ifite koze ifite umurongo umwe. Uyu munsi wa none ninde muntu uhagarariye iyi sizifaye mbe turabako ngo kisha zikomeze gufungura umuriro. Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produits z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya, mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produits zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twahagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL mu gihe cy'iminsi 7 gusa imiti yamaze kubageraho. Kubari mu Rwanda ku Gisenyi ni ku muhanda w'amadepo ibumoso umanukiye kwa Karaveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents hakurya ya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale Dogoma hafi ya Rompwe umuryango wa kabiri aho bisi zisohokera. Turabibutsa yuko Goma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy, imiti ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Reka twongere tubifurize kugira ibihe byiza bakunzi ba Bwiza TV. Reka tubaha ikaze mu kiganiro cy'aya manywa ni ku gicamunsi. Nitwa Ivan Muhoza ndi kumwe na Meki Kayiranga. Guhaye ikaze rero. Urakoze cyane Iva, urakoze kuma ikaze kuri aya manywa. Amanywa ubu ni saa 6:00. Abantu benshi bari ku meza, ubu hari naho bigeze mu saa 7 n'abari kubyuka. Aho bari kuri ku meza breakfast, abandi bari ku meza ya lunch. So twabwira ngo baryoherwe bagubwe neza, Nyagasana babeho kandi agumye kubaguriza imigisha. Turango turakunda cyane santima. Turakunda cyane ikituzanye no kuri amakuru agezweho amatangazo arimo acicikana. AFC gize gutya imirahondera Burundi ku ntuza ku ikarayi. Isisora nitangazo rwose ubu nica hangaha y'ibyabaye umunsi ku itariki 28 yego nikuvuga ngo saa 9 z'ijoro ati criminal coalition bavuga ngo the criminal coalition forces of the Kinshasa regime launched bakongo bongeye gukora inoze ibitero bya offensive ku maflo yose atandukanye. Yego yego tujye kuranye ni uburyo ibintu ari imbere nge cyangwa se ibintu ari amakare mu bice bitandukanye kuri eneo za M23 zikomeje kwibasirwa. Mu gihe turiho rivuga ko zirwanaho ndetse gakora n'ibitero byose turabireba. Turaza kwerekeza kandi Idoha aho M23 ivuga ko itazava mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, ubwo ni Goma ndetse n'uwunganira ubwo ni Bukavu. Izabaho igehese gusa kuburinda bikomeje kuba ibindi ni urinda nibyo bikomeye cyane, aho kuva mu byo sinzi ko yawuvamo. Nuko hava kingufu se nuko hava mu buryo bw'ingufu ntago yahakurwa. Ese zaba yari umwana sha
yego turabikomozaho turaza kwerekeza na Warikare turebe ari kuhavugwa niyo barwa iyi ngiyi ije niyo barwa ije nonanga reka turebe kwanza duhere hehe aho ushaka duhera reka duhere wenda i Burundi kubirebana no kwikoma igihugu cy'u Burundi AFC 23 reka duhere Doha tuze kujya mu by'imiriro nyuma yego Doha ibintu ni ibindi ni inkuru abantu bashobora gusanga ku kinyamakuru bwiza.com ikinyamakuru kibakunda cyane kibashakira amakuru bashobora gusoma ubwira ko AFC M23 yagize gutya ikababwira Doha ati Bukavu ni yacu naguma ni ibyacu abashaka ko tubamo ntaho tuzajya yego ubwira ko rero yamaze kwera Republika ya Demokarasi ya Kongo ko idateze kuva mu mujyi wa Goma na Bukavu imaze amezi igenzura nyaka ko ari byo biri gutuma AFC nuza FARDC zifite uburakari iri gukubitira mu gafuka drone zayo ziri kuza ziza ninjoro zigeza ninjoro drone rega abantu badukurikira bagomba ko drone ni kamera bamuna kurasa kureba ntago ipfa guhusha kereka we wabimenye ko yaje kukurasa ariko nabwo ko barayiyobora kubera speed ibiri yasiyeho kereka ufashe uyihunze ugasiga network zose bagendana ubwo ndavuga ama GPS amatelefone na za internet zose wari ufite hari n'izireba ku ma IP address ubwo nuvuga ngo internet iri gukoresha bakatrack niba muri digital investigation ngewe nkora iyo course icyo nabonye cya mbere nuvuga ngo wabashe kumenya IP address umuntu ari gukoresha kuri social media n'urugero nka Twitter ukamenya internet ari gukoresha IP address yayo wabasha kumenya ama account arimo akoresha ako kanya bana mu hackinga nyine data zose ubuzifite yego kuko umuntu abakoresha wamaze kumenya arahanana ari uko n'abantu bagira gutya bashaka kugaragaza ko tuvuge urugero abantu bakwataka inshuro 10 kumbe ari umuntu umwe wakwatatse inshuro 10 n'urugero ku social media ushobora kumenya rero ngo uyu muntu n'uyu izi ntuza zose izi IP address na n'uburyo bwinshi cyane bashobora gutrackingamo abantu bagize kuma online ukurebye online ikintu cya digital media ni ku karubanda umuhanga muri byo ashobora kumenya ngo uyu muntu n'uyu muntu ashobora kumenya identification yawe kandi wenda itagaragara rero M23 muri iki gihe bari kwirasisha drone hanini bishingiye kuki kuri technology M23 ubwayifite hari kumenya ngo umusozi n'uyu ariko tuvuga baje kumenya ngo umusozi wa Mogoma ngiye kurasaho n'urugero wenda uzi ibirometero birimo uvuye Kinshasa ugera Goma cyangwa uvuye Kisangani ugera Goma ariko ntuzi ngo bari mu mbavu z'umusozi ntuzi ngo bari gwasonye ku musozi urumva ariko iyo ufite iryakoranabuhanga rya wa muntu uri hehe uri kuri wa musozi uramurasa ni nabyo ubona M23 biri kuba twararebwege na Kedi twabwira tuti ikintu cyitwa telefone baha abasirikare kugenda na telefone zirimo ariko bari bamaze iminsi babiretse happy ikintu cyitwa telefone bagendana zirimo internet zizakoraho abantu kireko wamaze kumenya niyo nabwo wamaze kumenya ngo drone hagutse tujugunye so rero bigaragara ko ibituma Kinshasa irakaye ubwo nabivuze ko ibintu bya Doha harimo no kuba barayibwiye bati ntituzava Bukavu ntituzava Goma kandi Kinshasa yarakamaga bibuke ko muri economy mu hantu hageze economy ya Kinshasa airport ya Goma imipaka uyu wa Rubavu umupaka uba mu mipaka ya mbere ku isi yego yegeranye no ku isi bavuga ko mu mipaka ya mbere ijyaho ucaho ujyaho abantu benshi urujya n'uruza wa gatatu yego uruba umupaka wa gatatu ucaho abantu benshi ukawutwara igihugu ku isi ubaze uvuye mu mipaka ni Mexico Amerika undi ndawibagiwe undi ubanza ari wa Turukiya na Europe uko umupaka wa Turukiya ucaho cya kiraro cyabo gicaho Aziya kigacaho n'Uburayi yego spatial mipaka yose rero ugaza naho umupaka wa Rubavu na Goma nawo ucaho abantu benshi ku isuka wa gatatu uwanyimuka wambura igihugu ntago ukanavuga ko utazaba Meki bivugwa ko ubu ngubu ngo Kinshasa hari ibintu bibagiwe Akanyama ngo barakibagiwe n'amatari fresh
kuko nta ndege zikiva muri Nord Kivu zijyana Kinshasa. Yego. Inyama barya Kinshasa uziva mu bihugu bya za Congo Brazzaville cyane handi ntago ziri fresh nk'izanga. Hano haba inyama zifite icyanga. Rero barababaye cyane, inyama barazibagiwe. Ikindi n'amabuye rega, wibuka ko amabuye yavaga muri za teritwari za Rubaya, muri teritwari ya Masisi, ahavaga muri za Somi Kivu, yavaga muri za Rwindi, amabuye yavaga muri za Numbi, za kumanuka kugenda Sidi Kivu n'amabuye. Yose izimare zabo zaragiye. Abategetsi benshi barimo ba depite, abarimo ba general barafite amafamu hano, barahakandagira se. Abarafite amabuye bahakandagira se. So ni ikintu bakoze kunda. Kandi ikoze kunda y'umuntu. Ubutwaye ubuzima bwe rwo arwana ku buryo agira gute. Muhangana. Urabona nk'ibi bavuga ngo Kabila ngo aramukatira wo gupfa ajya gute. Ibi ni ukumubwira ati rwana umuhenerezo. Kugira ngo yigire gute ubuzima bwabo bukore mu kaga, ko ubuzima bwabo bugiye mu kaga. So rero inda ni ikintu gikomeye. Twese iva turi hano tuvuga dukora. Rimwe na rimwe ushobora kuvuga ko atari inda ariko byanga byakunda harimo daily life yawe igomba kugira gute kujya kubaho. Yego, reka tuve kubyinda hanyuma twirebere ngo byifashe gute. Yego, n'ubundi nibyo nkiriho nuko mbihuza. Ashaka kwereka ko Kinshasa bayikoze kunda, kandi kwikora kunda ni icyaha. Niba hari za pourcentage zabunwaga na general runaka, minisitiri runaka, perezida, umugore bakubwira ko yari afite imigabane muri Twangiza mining, bayirashe kubera umujinya bati MV turiyikamura gute, ngo yari afite pourcentage nka 20% ashobora kubona umugore we. Cyane ko abantu babizi ko umugore we iwabo ni muri Warungu. So rero urumva hari ibintu byinshi. Uyu munsi Bukavu bagira gutya bakayisaba amafaranga. Abategetsi benshi barimo na Bakame n'abandi bakuraga agafaranga amazu yabo ari mu mujyi wa Bukavu n'amahoteli. Ayo mahoteli se bayageramo bari mu butegetsi bwa Kinshasa. Sije ni ibintu bigize nkuko Kabila umunsi atashobora kujya muri Kinshasa gukura imitungo yiwe nkuko nanga nawe ariko bimeze. So rero ubona ko birimo. Babwira ko rero hano leta ya Kinshasa bavuga ko AFC ngo bitangaje Doha muri Qatar, aho ngo imaze ihiganira na leta ibiganiro baganiraga. Ngo amakuru avuga ko mu cyumweru gishize impande zombi ngo zoherejwe umushinga mushya w'amasezerano yerekeye gusubizaho ubutegetsi bwa leta. Maze ngo leta ya RDC imaze igihe isaba ko kugira ngo isinyane amasezerano ayari yose na AFC M23, ngo ko uriya mutwe wava mu bice byose ugenzura, ngo ubusabe abarwanyi bakunze gutera utwatsi bavuga ko badashobora kuva iwabo ngo bagira handi bajya. Aya makuru akavuga ko mu cyumweru gishize AFC yongeye gushimangira kidashobora kujya bene kuva mu mujyi wa Goma, Bukavu n'utundi duce twose igenzura. Ngo uyu mutwe ahubwo ngo wasabye Kinshasa kwemera kandi igafatanya n'ubutegetsi bwayo bwigenga. Ibisobanuye ko uriya mutwe ufite gahunda yo gusigasira ubuyobozi wamaze gushinga muri Burasirazuba bwa Kongo. Uri kumva hano ukuntu beze? Bangwa AFC ahubwo irimo irabwira leta ati ushyigikira ubutegetsi bwacu buri hano muri Kivu y'Amajyaruguru. Shyigikira leta yigenga. Bangwa AFC irasaba ko Kinshasa yikira ubutegetsi bwigenga, ubwo kaza kubura muri intro. Hanyuma bavuga ngo MV turafashe Goma mu mpera za Mutarama. Hanyuma Bukavu nayo biba uko nguko nyuma y'iminsi mikeya. Nyuma yo gufata rero iyi migi ngo AFC turayise ishyiraho inzego zirimo guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru n'abameya b'imigi ndetse na polisi. Bakakubwira ko kandi no mu mujyi wa Goma yongereyemo indi commune. Haya ebyiri banza ari byinyi batari imwe. So bavuga ko ngo umwe muntu mwango z'uyu mutwe wari uri mu biganiro by'Doha ngo yiheruye ko aravuga ati tuzakomeza kuyobora utuduce twabohowe kugira ngo haboneke ituze n'iterambere. Yo kandi ngo yasobanura ubutegetsi bwabo nk'urukuta rwo kurwanya ruswa ya leta ya Kinshasa no kunanirwa guhagarika imitwe yitwaje ibirwanisho irimo na FDLR. Ngo Kinshasa ku ndwara rwayo ngo ivuga ko ibyakozwe na AFC ngo ari ukuvogera ubusugire bw'igihugu, gusa ngo MV kavuga ko ahubwo washoboye guteza imbere umutekano mu turere yagenzuraga ndetse ukaba warageze kuri byinshi mu kurengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ejo bundi nanga n'abisonje gwarabyumvisha avuga ko ijyanye na justice n'uburenganzira bwa muntu babigaruyeho, avuga ko bari kuvugura gereza, bavugura amagereza. Giye bari buri abategetsi bavuga
bya nibaza umutetsi akajya kuvuga ukuntu ubutabera bwateye imbere agahita ashyiraho nuko gereza yavuga gereza ijyamo iki se gereza akari yo gufunga abantu narabyumvise rwose ndumva ese ubutabera bwo gufunga abantu iyo ufashe umuntu ukamufunga ubutanze ubutabera kuko umuntu umushyize aho agomba kujya nta butabera mbonye bivuze ngo bujya politike se giye none ubutabera nyine nabwo gufunga no gufungura biri mu butabera ariko iyo bavyirata abategetsi babibaza ati barabura kuvuga ngo Imana ishimwe ko nta bantu twafunze bakishimira ko abantu bakora ubukangurambaga ariko by the way nubwo bivuga gutya imbe turagerageje kuko kuvugura ziriya pirizo zasaga nabi cyane urebye n'abantu bari bazirimo uyu munsi rero kuba AFC yarazigezemo igatanga ubutabera bwo kwa mugani ikwiye kubyira tayiva yego so rero uko byumvishe urumva ko AFC ambe turuba ivuga iti twebwe ntago tuzigera tuva mu bice turimo siko ntaho tuzajya aho mwebwe mushyikire leta yego mushyikire ibice turimo bivuze ko cya kintu nababwiraga cya restauration d'autorité de l'État ni ingingo ikomeye cyane ubona ko bizaba imberenge mu mishyikirano niyo bakomeza kuganira so Amerika izashyiraho agatuza na Qatar bashyiraho agatuza gatuma AFC Ventura ica bugufi cyangwa se leta ica bugufi bakaganira ariko niba azajya bagera kuri ino ngingo ya autorité de l'État icya mbere cyo harimo ingingo nyinshi zagaragaza imiyoborere harimo ingingo za justice ubutabera ubwabwo burimo ibintu byinshi cyane hakaza noneho n'amategeko human rights amategeko aharanira n'uburenganzira bwa muntu byose biriho kuko byose bigamije kurengera umuntu ahangaha kuzabwira leta ngo ikureho wazarendo ikureho amategeko amwe namwe ari against ku kiremwa muntu bizayibera ibintu bikomeye cyane ikindi bageraho ku mutekano kuzayibwira leta ngo irukana igisirikare cyawe ukuremo abasirikare bagire demob bivuze ko bamwe bazajya kubura akazi nibagera kuri ruswa hari abategetsi benshi bakishasa bazisanga babuza akazi barimo ba ministeri abadepite bamwe muri bo bashinze imitwe yo gusarura amafaranga mu baturage icyo ni kimwe ikindi nibagera nko kuri education hari ibice bimwe bazasaba leta bati ngwino uzane education ihamye muri za Nord Kivu Sud Kivu muri bice tuyobora nuvuga ngo hano hantu harimo ibintu byinshi bishobora kuzajya gute bishobora kuzatuma abaturage bagira gute babaho neza ariko bishobora kutazagwa neza ubutegetsi bwa Kinshasa kuko urebye muri icyo kintu cya autorité de l'État harimo ibintu byinshi cyane harimo imiyoborere good governance abantu babyuka neza ubwo Perezida Macron w'Ubufaransa aheruka muri Kinshasa nawe ubwo yigeze kubwira Kinshasa ati nta miyoborere myiza ihari nta justice nta butabera nta mutekano nta ubuyobozi bwamunzwe na ruswa byose yarabivuze ati kandi nawe urabizi ko watowe uguze hajemo je ya Kinyafrika urumva ko ubwabyo ibintu biri muri Kongo bisaba ibintu byinshi kandi bisaba ko ubuyobozi buvaho hagatangira zero uvuga ngo bisaba gutangira form zero ariyo mpamvu AFC kunda bati no ibyacu twe dufite hano bizava hano bijye aho ubuyobozi butari nejo buno umuvugizi wa AFC yarabisubiyemo yego ikindi nakongera nuko Bwana Wilimanzi ni vice guverineri wa Nord Kivu ejo yagaragaje ifoto kuri Twitter ya moteri y'amashanyarazi izatanga amashanyarazi transformer izatanga amashanyarazi kuri Nord Kivu yose agaragaza ko ubutegetsi bwa Kinshasa butigeze bubibasha mu myaka irenga 65 bwizeza abaturage ko buzabikora bo bakaba bagiye kubikora mu gihe kitageze no ku mwaka AFC nyine rimwe rubaka ibintu byayo yo vuga ngo icyo cyose icyo manza avuga guverineri wungirije cyashimangira ko AFC yamaze guhama nkuko uyu nguyu intumwa ya AFC mbe turabwiye yakisha zitirega ahubwo mushyikire ibyo twakoze ntago tuzahava yego ibyo yamubwiye yavuga ati twebwe tugomba kubaboroka kuya mutazana ruswa zanyu n'umutekano muke wanyu ati ko byari bimeze ntimubizi se niko babwiraga ati muribuka ngo muko yari meze murya abantu mutwika abantu mugira gute abazarendo n'akajagari kayo na ruswa zanyu zo kumipaka he hose ati rero ahubwo mushyikire ibyacu ati muvuge muvuye hanga niko yababwiraga rero ubona ko Kinshasa iri mu mazi abiri gusa imbaraga iri gukoresha zo kurasa metro mu gihe metro yakomeza kurangara izaraswa
isaraswe izakwibica nuko nabirwana nabo M23 igira amahirwe kugira ngo bagere ku bwenge bwo kubasha kugira ubushobozi bwo kuyikura biragoye bazahakura bibaciye ikibungo byo byashoboka ariko kuko inzira zinyuze gutya inzira zinyuze hamwe kuri FARDC ziragoye pe ahanini ni iki nahoze mbivuga mitondo bibwira Abdara ni iyo AFC iza kuba yufata tuvuga ujye ushije urabona uko AFC iri mu mujyi wa Goma ubijye ushije ukafata AFC M23 iri mu muri Nyiragongo na Sake ukaba ari ugira FDL ziri muri Nyiragongo FDL ziri muri mashyamba ya Virunga FDL ziri muri za Karehe muri za Bunyakiri no muri bice ntago M23 yarara muri Goma icyo naje gutekereza kubera iki FDL iri muri Nyiragongo yitonze cyane nuko nta wayikuyemo ubuse FDL ntiri gutembera mu mujyi wa Goma ubugiyemo hano usakoze umusako wabura aba FDL bari mu mujyi wa Goma batembera sirabukura nuko nta kozi niyo mahirwe M23 nta kozi nta murongo nyine ubona ko gusa niba twaga dushije M23 ugira ubupadiri wabona ko M23 kwirwaga kuko nayirwaga mu mujyi wa Goma ikata umujyi wa Goma kuba abantu bari mu mujyi wa Goma no kwibaza impamvu itakoraga za infiltration ibyo ushaka kwibaza nyine ukasanga nizerema yi coalition nta kiri cyo nta kifite nta niyo mahirwe y'M23 nta cause nta murongo nuvuga ngo wazendiri hari ifite ibitekerezo byayo FDL hari FARDC ariko FARDC iramutse igize amahirwe yo guhuza ibitekerezo bya Wazalendo na bya FDL n'iby'abarundi bakajya mu murongo umwe wo gukorera hamwe ntago wayikira ariko kubera kugira akajagari Wazalendo avuga ati ariko twebwe tuko tunagombaniya udongo ya baba sibyo turimo turarwanira abandi atari ko barriere yanjye Wazalendo bati barriere yanjye FARDC ikajyara atari kubundi ndeka nigaramiye ndebe uko biza kugenda ntago giwe abagabo nabo barananiye si tuko museselefe ati bakivugira ibyo bakibora bavuga ngo tuko museselefe abarundi nabo bakaba bavuga ati tuje kurasa abanyarwanda tuje kwitura u Rwanda muri Kongo urumva barangiza ugasanga FDL hari nayo iravuga ati FDL ntizi ngo niwaza ifite choice itazi yananiye kumenya nibiri Wazalendo nerwa kumenya niba iki ishobora kurwana ngo ifata u Rwanda nko kubivuga so yabuze umusimamo nuvuga ngo nta murongo ifite numwe aha rero niho amahirwe M23 yagira noneho ugahitura na M23 ivuga ati ariko twebwe tugomba kuhora ibice tugacyura impunzi zigataha aho niho M23 bagira gute ikubitira mu gafuka kubera ko ifite cause ifite umurongo umwe yego rero wahura n'abariya buri murundi yazanye umurongo wo kwiba no gushinga nabatangiye kwiga gushinga barriere no kwambara abaturage yego urumva ajya muri mindset yo kumva ko nawe agomba kuba nk'umuzarendo ikindi tuje gukubita umunyarwanda ikindi tuje kurasa umututsi ibyo byose izo cause iyo bazihuje zitazigira gute ziba empty space empty meki nkundira mu kugana ku musozo winyi ufite ibirori inama ubukwe bidi cyangwa ibindi igisubizo ni Nova Event Management uko tugufasha kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma timu yacu yuje ubunyamwuga ibihari ku bwawe tugutegurira protocole mu muhango wari wose gahunda zose ukeneyemo mwunganizi mwiza kandi w'umunyamwuga turahari kuko ababyitabiriye bazagenda bakwirahira dukodesha imodoka ku bafite ubukwe imodoka zitwara abanyacyubahiro cyangwa n'abifuza gutembera gufata amafoto na video ndetse na live streaming dutegura amafunguro ibyo kunywa ndetse na coffee inama kandi ku bijyanye na serivisi z'amahoteli ndetse n'ubukerarugendo ukeneye izi serivisi wahamagara telefone 0788 39 80 81 0788 39 80 82 hitamo Nova Event Management uryoherwa na serivisi nziza kuko turenze gutegura ibirori dukorana uburambe utazibagirana kandi dutanga agaciro gatuma uryoherwa n'amahitamo yawe ngingo kumve ko ntabwo bazava Goma ntibazava mu bice bafashe nk'uko babivuga ariko bikurikije ibyo turi kubona hatageze igikorwa bazabivanwamo sicyo twasigarana buriya
hatagize igikozwe kubera ko ku mirongo y'urugamba turi kubona yuko barageraniwe reka bari ko tubivuga hatagize igikozwe bazakurwa nubwo mu magambo babivuga bakavuga yuko batazahava idoha ariko turi kubona yuko barageraniwe kugeramirwa nabyo n'ubushake rega M23 sinzi ikibazo ifite mu ma operation yayo no muri uburyo bakora decision zabo M23 ifite ubushobozi bwo kuba yarasa yafata ibice ariko urebye neza muri no minsi wazarendo zarayizoweye cyane ndahoze n'umuvuza n'abatewe ubashaka gufata Goma na Bukavu yayifata ati kuko bigaragara ko yatsinzwe impamvu ni iyi M23 uburyo ifatamo ikora ifato mu gufata urabona M23 yagiye mu kintu cya Doha ikijyamo yivuga ngo turi muri Doha tumuse serife ariko gufata umwanzuro wo kuvuga ngo tugiye kwitabara twamaze kurasikira raswa buri munsi iratakaza abasirikare yego sibyo abaturage barimo barapfa iminzu zirimo zirasema zigatwikwa gufata umwanzuro ngo tugiye imbere tugiye gutabara abaturage ubona ko ariho kibano gisa nkaho kinaniranye bamwe turafata umujyi wa Goma na Bukavu yaraferinye nta mirwano uvuga yakoze rwose igaragara nk'uko yirizaga ihondana za Nyiragongo za Kanyabuki ihondana za Sake yahoraga mu mirwano uko yarwanaga za Ngungu za Masisi Gatare Masizone nuko kumanuka igera Bukavu za Karehe igenda za Nyabibwe ntago bungu biha niba mbana bwe ngufashe M23 yari muri Nyiragongo muri kiragiye M23 mu kwezi kwa mbere ubaye nkuyitije coalition gusika hagara hagaze yewe ndaza kubivuga mu buryo bwanjye ariko ubu nankunde dusoze kuri ingingo kuko dufite n'izindi imbazaho ndagomba kugusubiza kuko yego ni igitekerezo cyane nuko ngo M23 y'inyeshyamba itandukanye na M23 y'aba revolutionnaire ubu nabavuga ko bamaze kuba revolutionnaire yego haza kuba revolutionnaire babaye abapatro mu mujyi yego babaye abantu bagomba kuguma aho ngaho politique ikasumba decision za gisirikare kandi bivuga gutyo bagihangana ntibaze kunyataka impamvu ni iyi FARDC irakina politique ndavuga leta ya Kongo iri gukina politique ikina na military bikagendana biri kuri gaming imwe so ruvuga ngo FARDC irimo irabeshya M23 nako leta ya Kinshasa muri politique irabeshya leta ya Kinshasa kayirika ko bari kumwe muri Doha bakujya kujya impaka ariko igisirikare cyayo gikomeje gukora lobbying gitwara bamwe muri erema zimwe zishobora gutuva muri M23 zikajya muri FARDC gikomeje gukora politique diplomasi militaire ubona Burundi baracyari kumwe nubwo Burundi bwabishaka ko bushaka kujya kumwe na M23 ikindi bacansho bari kuza ibikoresho bari kugura hanyuma ikindi FARDC iracyaza gusura iki M23 kuyirasa M23 irasa he tujye muri Nzibira ntihagaze hamwe tujye muri Masisi ntiyagubye za Gasheberi aho naho ushobora no kwibaza M23 yarinze kujya ndacyabyibaza wari kare zone isize za Gasheberi za Gatoyi za Nyabyondo zisigende yego nkundira uretse Gatoyi uje ushaka kubyibaza M23 yagiye aho size pinga inyuma so hanyuma twibuke ko uko ujya gukubitira umuntu ikinyafu ukagenda ukamureka ukakimukubita kandi ukamusiga hahandi wamukubitiye umubwira ngo have ukamusiga nugaruka uzasanga afite ibinyafu nk'icumi byo gukubita we byo kwirwanaho bigaragaza ko yamefi so no uwo mujyanye muri self defense agomba kwirwanaho uyu munsi urambwira ngo mfata urugero rumwe FDL basize muri Nyiragongo sizo ziza guteza umutekano muke muri za Kibatise na za Nuza FDL basize muri Nuza muri parike ya Virunga sizo zijya gutangira abantu so ibi byose ni ibintu ubona ko M23 nyine ndakubwira ngo FARDC iragaragara ko iri mu mishyikirano Doha na M23 igakina politique rwose igikorwa rwo hejuru amahanga arimo arayivuga ibinyamakuru birayiririmba ariko Kongo Kinshasa iyo iri kugendana decision za politique niza gisirikare biri kuri level yego nkundira ubwo tubisigire cyangwa se tubiharire n'abadukurikiye baze gutanga ibitekerezo twigire ku birebana na M23 kuri ubu ngubu biri gushinja Burundi yego wenda gatoya kugira ngo ibyo bintu twavugaga tujyane tubihuze n'ibikuba kuri M23 kumata kwitangaza imaze gusohora ryuko yarashwe bihubyane tujya ku Burundi dusoza sibyo yego M23 mu itangazo imaze gusohora rwose muri aka kanya rwose saa 6:00 iravuga ko ngo regime ya Kinshasa yakomeje gukora violation ya SSLF
ahangaha wakwibaza M23 irataka ko bavuye Serefe ninde uhagarikiye Serefe ni sinya basinyidoha ushobora kubyibaza ninde muntu ubundi niki kigaragaza ko usibye ibyo basinyidoha niki kigaragaza ugiye kuri flow aho hakurya yaho aho FARDC biri no hakuno M23 niki kigaragaza ko koko aba bombi bari muri SSLF hari ingabo zirimo hagati nkuko byagenze muri 2022 ubwo aircraft yaraje ijya hagati ijya za Kanyamahoro ijya za Sake icyo gihe byatumye mbe turi guma mu hamwe na FARDC guma hamwe byibura bamenyaga n'uwashotoye undi yego uyu munsi wa none ninde muntu uhagarariye iyi sizifaye yambe turi abakongo kisha zikomeze gufungura umuriro ngo igutsa ibitero ngo birenze kuri flows zitandukanye beyond the flow line bavuga ko kandi baramenyesha imiryango mpuzamahanga na community international ngo yongeye kuzana bwa buyobozi ngo bese bakondana ubuyobozi bwitwa ni cya kijambo cyitwa ngo kakistrokatique ngo regime ngo ino regime y'ubutegetsi bwakiza ngo ni regime y'abanyabyaha urumva yego iry'abantu shabare kugira gutyo ihora iririmba kurya abantu no kwica abantu no bese ni regime mbi cyane kakistrokatique oya siguye kijyo jambo rirakaze iki kijambo kirarakaje mbe to bigaragara ko yarakaye ariko kurakara kwa biragaragara muri decision babwira ko ngo kuri uyu wa kabiri itariki 28 ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 isaa 9 z'ijoro ngo ubutegetsi bw'abanyabyaha bwakishe ngo ihuriro ry'abanyabyaha rya Kinshasa ngo ryafunguye umuriro wo kujya imbere offensive ngo mu bice byose by'imirwano kuko baravuga ngo offensive across all flow lines sibyo bakubwira ko ngo bakoresheje ibitwaro biremereye ngo birimo drone zirasa urumva birasa mu baturage ahantu muri area ya Kibati Bibwe Nyabyondo Bukombo andi n'ahandi hose surroundings yego nuko rino jambo ntayibonaga ko ntazumeze bakakubwira ko ngo ibi bitero byazanye iki byose biba biri against cyangwa se byazanye ibibazo kwica abana n'abagore yego niho babigenderamo umubare mwinshi w'abaturage bahisigira gute bahunze kubera iki ibi bitero cyangwa se ibi bombe rega abantu bika ko izi drone zirasa misiri iratwika iva yego misiri iratwika bakakubwira ngo bino bitero cyangwa ukugumya gushotora ubuno bushotoranyi buri gukorwa ngo ubushotoranyi buragaragaza nyine buraca intege cyangwa se burasubiza hasi inoza inzira y'amahoro bari baratangiye bakubwira ko ngo Kinshasa ikomeje gushaka intambara ikomeje gusaba intambara ku baturage ikomeje gushoza intambara iki ku baturage bakubwira rero ko M23 bakubwira ko Kinshasa kandi ikomeje kujya gute gukora campaign cyangwa se gukora ibikorwa by'ubukora amaraso bakubwira ko ngo ihuriro AFC M23 ubwo ni Alliance Fleuve Congo / Mouvement M23 Mars bakaba bageze gute bakaba nta buryo nta bundi buryo bafite bundi usibye kujya gute umukoro wo kwirwanaho no kwirinda bavuga ko ngo bakaba bageze gute bagiye kureba uburyo barinda abaturage ndetse no kugira gute no gushaka icyo bakora kuri bino bitero by'ubushotoranyi cyangwa se bino bitero by'abanyabyaha bikomeje kujya gute kugera kuri abaturage nguko uko AFC M23 iri kuvuga mu itangazo ririmo uburakari bwinshi cyane abyumvise ariko ukibaza
M23 irasora amatangazo Kinshasa yababwiye ko according to byo ntuza yavuze uriya Ekenge yaravuze ngo ntago bari mu kiliziya yego ntago baje gusenga. So rero Kinshasa M23 ishobora kuba wenda yo ibona ko igomya gusora amatangazo ariko yibuke ko abaturage bakomeje gupfa bari guhunga nka za Kasheberi aho siri kuvuga hari ibitero byinshi pe bikaze. Hari ibitero bikaze bikomeje kujya gutekomeje kugira nabi abaturage ndetse bikomeje no kubakura umutima. Icyo nizera ko AFC ivuga ko ibibaye byose babimenyesha umuhuza. Nekereza ko umuhuza abikurikirana bikaba ari naho bahera bavuga bati reka twe kuba abanyirabayazana bo kuba bitwa ko bananiranye banze amasezerano. Ubwo rero ntekereza ko ari aho umuhuza kugira gute umuhuza azakora iki? Umuhuza se umuhuza azavuga ati ngaho ndabemere mugende mu Rwanda. Ntago ari uko bigenda, ntago umuhuza avuga ngo ndabemere mu Rwanda biva. Icyo umuhuza akora ashaka kuba kumenya ko ati akahereza abantu mukavugana ku mpande zombi ariko kuvuga ngo mugende mu Rwanda ahubwo ikibaho nuko ufata umwanzuro ukavuga ngo ngiye mvuye mu biganiro ngiye kwirwanaho nkuko iri kuvuga ngo bamaze gushaka uburyo bagomba kwirwana Kinshasa izongera isakuze cyane ivuga ati dore babana nibo bananye nyine M23 irigabanya ubutesi n'ubupadiri byo n'ubutesi n'ubupadiri n'imikino niba ibona bayibangamiye ntigende irwane ahubwo nibikore mpaka igere Kinshasa ikuru nyine urabona ko M23 hano irazanamo ubutesi n'ubupadiri kumbwira ngo Kinshasa izogisakuza none se M23 yo kwivuga byumvishwa nande kuva mu kwezi kwa gatatu kwa kane M23 kwandika amatangazo arira ko yatewe no kuvuga ngo intsinzi yamaze amezi make ashoboka byageze naho isinya amasezerano yanuza byaranze sibyo byaranze so rero nikore ko ibishoboka reka twigire mu Burundi na AFC n'ubundi ntago bitandukanye nabwo nitangazo AFC yasohoye ku Burundi none ritubwireho yagaragaje uburyo ngo Kinshasa ntuza Burundi bwigize boss muri no ntambara ntibushaka kuva mu ntambara ubwo buragumya guteza akajagari muke zagara kanze wenda ndebe ku nkuru iri kuri bwiza.com ni nkuru ikimara kujya aka kanya rwose abantu bashobora gusoma babishatse bakubwira ko umutwe wa M23 wagaragaje impamvu Burundi bukomeje gushora imbaraga zabwo zose mu ntambara yeze idafite aho ihuriye n'amasezerano bufitanye n'iby'umutekano uvuga ko bwasinyanye na Kinshasa ko ahubwo ari ukubera ibirombe by'amabuye y'agaciro bwemerewe Burundi gukorera amabuye y'agaciro yewe AFC rero ngo mu nyandiko yanyujije ku rubuga rwayo rwatwita yagaragaje ko Burundi bwayivaze ndashimba maze igihe bwarahindutse umucanshuro w'intambara mu karere winjiye mu ntambara itariye ku nyungu z'amafaranga n'iza politike zihishe inyuma impamvu yiswe iyo kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Bavuga ko ngo Burundi buvuga ko bwaje kurwanya Leta Itabara irwaye ubutegetsi bwayo ngo ikaba ariyo mpamvu iri rwitwazo. Hanyuma Beatrice avuga ko ngo ifite amakuru yemeza ko habaye amasezerano y'ibanga hagati ya Kinshasa na Gitega aho ngo ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwemeye kohereza ingabo zabwo gufasha FARDC n'imitwe yitwaje intwaro yo muri RDC mu buryo bwo guhabwa uburenganzira bwo kubona amabuye y'agaciro yo muri Kivu y'Amajyepfo arimo Koruta, Zabu na Gasegereti. None ngo Burundi bashaka kubukura muri ntuza ku mugati nahubwo buzarwana umuhenerezo. Bwemerewe Gasegereti, Koruta na Zabu. None nga AFC ngo ntitugushaka ngo genda usohoke mu butaka bwabo buzava ku kingufu ku gipfunsi. Yego bavuga ko ngo ino tangazo rikomeza rivuga ko ngibyakozwe na Kinshasa ari kugurisha ubusugire bw'igihugu kubw'inyungu zigira Burundi umucanshuro w'intambara icyemezo kibi cyane mu mutekano w'imbere muri bwo ndetse n'isura y'akarere. Bumva ari kuvuga ati nawe nubwo bikora gutya icyemezo cyawe imbere mu gihugu cyawe nawe rurashye bameze nko bazakubita Burundi nzaba ndeba. Bakongera ati kuri amakuru avuga ko Burundi bufite ingabo zigera mu 10 hagati mu 10 na 15 zikaza zifite ibirindo bigera kuri 70 muri teritwari ya Fizi, Mwenga na Uvira. Izi ngabo zimaze igihe ngo zishinzwa kwibasira abanyekongo mu bwoko bw'abanyamurenge ndetse
abaharanira uburenganzira bw'aba baturage bamaze igihe bagaragaza ko Gitega iri gutegura kubakorera jenoside ifatanyije n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR, Wazalendo n'abandi bose nyine baba muri ino coalition y'u Burundi. ngo ibirindiro 70 nese ko numva ari mu basirikare gusa ubwo ko numva ari mu basirikare gusa yego muri izo territoire m'ibirindiro 70 ebara ni mu territoire 3 muri lokalite 58 ibirindiro 70 ibirindiro nka kimwe kiba gifite abantu abasirikare abari benshi ushobora gusanga bafite nka company cyangwa batayo hari naho bafite nk'ibigo bikomeye cyane nzo niba bakubwira ko hariho brigade 5 batayo 10 na zingaye 17 uribaza Burundi bugeze gute urumva ko AFC nayo biri hagati yabo na AFC Metro iyi nkuru tuza kwigara ko cyane masaha ari buze mu kiganiro kindi turuze gukora nimugoroba bigaragara ko cyamba se rigero hagati Burundi nkundira tugana ku musozo unjyane Warikare utubwire aho byifashe gute niho twari turi buriye yatangaza abavuga ni Warikare ubwo utabyumvishe hariya twari turi Gasheberi navugaga ni muri Warikare yego nuvuga niho AFC yavugaga ko yabyutse iraswa ngo abikubitera imwe abarundi na Warikare yego urumva rero ibintu bikomeje kuba imbere y'enge ndabura rwose n'abayobozi ba Mvetro barimo barasharinga amatangazo ibintu ariko amatangazo bayagabanye bakora icyo gukora nta gihe FARDC zabagira imwe ntabwo yababyaye ngo bajije FARDC igomba kurwana kugira ngo ifate igarura ubutaka yagize Mvetro ikintu ishoboye nuko nayo nukurasa FARDC kayirukankana ikayigeza aho ishaka kuko FARDC ntabwo irageza ahantu icika intege nuvuga ngo leta ntirageraho iruzinga ntabwo iragera ahantu ibura ibintu bikomeye cyane byatuma itarwana njye nuko mbyumva Iva twasoza tugira abantu ko tubakunda nabo kandi badukunde badutera inkunga nta kintu twabwira badutera inkunga bakora like share na comment ibyo ni byibanze kandi ikindi gutera inkunga Bwiza TV muri gahunda zitandukanye nabyo ni ingenzi ubwo duhure mu kanya ikindi kiganiro uyu munsi ni ibiganiro gusa yego reka tubashimire rero dusubire mu kanya yego